ni radiyo ijwi rya rubanda. Urubuga rwa twese, ijambo ni iryanyu. Ku itariki ya 12 z'ukwa gatanu 2018, radiyo ijwi rya rubanda yahaye abanyarwanda babyifuza urubuga rwo kungurana ibitekerezo n'abahagarariye umuryango Jambo, uhuriwemo ahanini n'urubyiruko, ukaba ufite icyicaro i Buruseli mu Bubiligi. Uwo muryango Jambo wavuzwe cyane kurushaho kuvaho wahagurukiye gushishikariza bose kugira ibiganiro mpaka bisesuye ku mushinga w'itegeko Bubiligi butegura ngo rigamije guhana abahakana cyangwa abapfobya icyo leta y'inkotanyi n'abayishyigikiye bise jenoside yakorewe Abatutsi. Ingingo ebyiri z'ingenzi zari ziteganyijwe kuganirwaho muri urwo rubuga rwa twese rwo kuwa 12 Gicurasi nizi: kuganira ku bijyana no kwibuka bose na gahunda y'imihango yo kwibuka uko Jambo yayiteganyije nuko yakozwe muri Mata 2018, no kungurana ibitekerezo ku gikorwa cya Jambo kijyana no kumurikira cyangwa gukosora umushinga w'itegeko Ububiligi butegura ngo rigamije guhana abahakana cyangwa abapfobya icyo leta y'inkotanyi n'abayishyigikiye bita jenoside yakorewe Abatutsi. Abahagarariye Jambo muri uru rubuga rwa twese ni Bwana Gustave Mbonyumutwa, umuyobozi wa Jambo, na Madamu Cecile Kirezi, uhagarariye ishami rya Jambo ryitwa Mpore, rishinzwe ibikorwa byo kwibuka no guharanira ubutabera bw'inzirakarengane zose zazize ubwicanyi ndengakamere mu karere k'ibiyaga bigari. Iki ni igice cya 8 cy'ibyavugiwe muri urwo rubuga rwa twese. Muri iki gice cy'ikiganiro, Gustave uhagarariye Jambo arasubiza bimwe mu bibazo bijyana n'umushinga w'iryo tegeko ry'Ababiligi rigenewe guhana abahakana cyangwa abapfobya icyo bita jenoside yakorewe Abatutsi. Aratubwira impamvu Jambo yahisemo kudakorera iyo conference débat ahandi nyuma y'uko binaniranye mu mazu ya Parlement y'Ababiligi. Turaboneraho n'akanya ko kumubaza ku nyungu Ababiligi baba bafite mu gushishikarira ko haba mu Bubiligi bene iryo tegeko, kandi bazi neza impaka n'ibinyoma bitarafuturwa kuri icyo kibazo. Nyuma y'uko Gustave asobanura impamvu Jambo ibona ko inyito ya jenoside yakorewe Abatutsi kwiye, Bwana Barahinyura arasobanura impamvu we yemera ko ibyabaye mu Rwanda atari jenoside. Nimutege amatwi. Urakoze cyane Gustave, utunyuremo muri make icyo uwo mushinga wari ugamije, utubwiye aho ugeze ko amfete ubu ngubu bikiraho, utubwiye ingingo zifatika mwagaragaje zabateraga impungenge muvuga muti ni ukwitondera iki n'iki n'iki n'iki. Nagira ngo nkubaze wenda mbere yo guha ijambo abandi bari muri studio, nkubaze iyo conference mwari mwateganyije ko yari conference débat yashoboraga gutuma haba un débat contradictoire, kuko bamwe bavuga bati nyamara dore, abandi bati dore, noneho du choc des idées hakavamo quelque chose. Bigaragaye ko leta y'inkotanyi ibirwanyije, yanze yuko mukorera iyo nama mu mazu ya Parlement. Byari kamara yuko bikorerwa mu mazu ya Parlement, nta buryo mwashoboraga gutumira iyo conference abanyarwanda abaturutse mu Rwanda cyangwa se aboherejwe n'u Rwanda cyangwa se aboherejwe n'iriya miryango y'Abatutsi yitwa Ibuka n'indi bakayizamo cyangwa se ntibayizemo, ariko iyo débat contradictoire n'ubundi ikaba organisée, nubwo yaba itari organisée mu mazu ya Parlement. Hari icyo byari kongeraho, cyangwa se iyo débat contradictoire yari kugira ireme, yari kugira ingufu ari uko ikorewe muri Parlement, kandi ari uko ijemo n'abantu baturutse mu Rwanda byanze bikunze?
Ikibazo cyawe urumva ko kirimo n'igisubizo kuko kugirana ikiganiro mpaka ku bijyanye n'umushinga w'itegeko kandi mukakigirana mu mazu no mu byumba by'inteko ishinga amategeko ntako bisa. ibyo ni Ntako twebwe bisa ariko binaniranye binaniranye Yego. ari byo wabanje kugerageza. Twabitekereje kuko kuvuga ngo tujye kubikorera ahandi natwe twari kuba twemeye icyo gitugu, cyo kumva ko abanyarwanda babaye n'ababirigi ndetse bashobora kubima uburenganzira bwo kujya kuvugira mu nteko ishinga amategeko yabo y'umurigi burya iba yacu, none tukanabyemera tukajya ahandi. Ibyo rero twarabyanze. Nimba mubyanze ubwo rero abadepite muzafata responsabilité yanyu yuko abenegihugu banyu mubimye ijambo. Ibyo rero nabyo biriho, nabyo bigikomeza, nuko nyine bitari byasakuza ariko koko bafite ikibazo. Naguha n'urugero rw'abaturage bo mu Birigi ngo bajya bahura n'abatware b'abadepite ngo batwimye kujyayo, ntabwo ari bo banze kutujyayo, ako ngako ngomba kugasobanura. Kugira ngo ubone uruhushya rwo kujya muri parlement y'Ababirigi ugomba kuba ufite umudepite uguha mbese ugutumira, uguha parrainage n'icyo gusaba isaba. Ariko iyo umudepite noneho avuze ko atakigushyigikiye, icyo gihe bagufungira imiryango. Mbese niyo nzira baciye, ntabwo batwangiye kujyayo ngo kuko ibyo twashaka kuvuga batabishaka cyangwa iki. Abadepite twariyambaje ngo badushyigikire tujye kugira ikiganiro muri byumba byabo. Bashyize iterabwoba kuko babashyize iterabwoba, baravuga ngo na ministre Mushikiwabo yaratelefoniye ngo bashyire iterabwoba, baraterana bati biriya bintu birakaze, reka tubime twese parrainage maze bibe annulé de facto. Abo ngabo rero babikoze barazwi, twaranabanditse muri article twakoze, ni babiri, no muri Défi witwa Olivier Mangin, no muri MR witwa Gilles Forêt, ari nawe wari waratanze umushinga. Abo babiri rero ngo hari abantu bahura nabo b'abazungu n'abanyarwanda babwira ati ese hari abantu muri jambo ko mwabimye ijambo kuza gukora conference ibira bintu murabona ari démocratique, bakabura icyo basubiza. Donc icyo kintu rero cyo ngo tugiye ahandi, natwe twaba twemeye ko batwimye demokarasi, tukumvisha ko hari ahandi hantu twajya. Twarabyanze rero, twaravuze tuti nta kundi, tuzashakisha igihe abandi cyangwa undi wese wakongera kudushyigikira atwemera gusubirayo akaba ariho tuzajya. Kandi nta kihutisha kuko information dufite zitubwira ko ubungubu bisa nkaho muri mu kabati, biri muri frigo, ku buryo tuzategereza igihe nikigera tugasubira muri iyo parlement cyangwa se tukabikorera ahandi hantu hafite mbese ishusho ringana nk'irya parlement. Urakoze. Akandi nagira ngo mbaze, Ububirigi cyangwa se parlement y'Ububirigi cyangwa uwo mudepite afite inyunguki zo guharanira kwihutisha ko haba mu Bubirigi itegeko ngo rihana jenoside bita ko ngo yakorewe Abatutsi. Ibihugu ku isi ni magana. Kuki Ububirigi buri mu bihugu bya mbere bivuga ko byifuza gushyiraho iryo tegeko ngo rihana abapfobya, kandi bazi neza contentieux iri muri icyo kibazo cy'icyo bita jenoside yakorewe Abatutsi? Urebye nta nubwo ari Ababirigi babyirukankana. Twasanze burya uwo mudepite watanze uwo mushinga wasanzwe akorana na parlement yo mu Rwanda. Basanzwe bakorana kuriya, hari ibihugu bikorana mu nzego zinyuranye. Uwo nguwo rero akorana n'inzego z'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda, ku buryo twumvise mu by'ukuri ko ari mu Rwanda bifuje ko bikorwa, akaba aribo babisunitse. Umudepite rero inyungu we aba afite niyihe? niyo kubona abamutora. Iyo rero muri abantu mushobora kugaragaza ku mudepite ko uvugira abantu 1000 cyangwa 5000 mu Birigi,
ko agomba kubafasha gukemura ikibazo kibabogamiye nawe kijyamo niyo nta nyungu aba afite ku giti cye ariko aba yumva ko muzamutora. Twumva rero ko nk'uko byagenze byatumye n'umudepite bijyamo kandi koko mu by'ukuri tunaganira wumva ko ibyo mu Rwanda adasobanukiwe cyane ameze nk'umuntu uvuga ibyo bamubwiye ku buryo twumva nyine nuko twanabigiyemo tukamwumvisha ko hari abandi banyarwanda inama mu Bubiligi batabyumva kimwe nawe ashobora kuba arumvishe ko iki kibazo batazagomba kukihutisha ngo bagihushure bajye gutera amategeko azaza guteza akaduruvayo hagati y'Ababiligi bahoze ari Abanyarwanda. Ese uwo mushinga uramutse ukomeje inshingano zawo zabizihe uramutse ukomeje? Ibyo twifuza nyine ni ibyo ngibyo bine nakubwiraga, twumva ko bagomba gukora ku buryo bitazaba gukomeza gusiga ibara Abahutu, kubuza iperereza ku bindi byaha, kuba ari itegeko ryakoreshwa mu guhotera no gutera ubwoba abantu ba politiki cyangwa se kubuza abandi bantu gushakisha ibindi bintu byabaye muri kiriya gihe. Twumva ntabwo byose babyandika mu itegeko, amategeko agomba kuba magufiya ariko hari ukuntu babishyira mu nyandiko zibanziriza itegeko, noneho mu gihe byagera mu bucamanza umucamanza ugomba kurushyira mu bikorwa akabona ko uwanditse itegeko hari ibintu yifuza ko bitajyamo. Ababimenyereye hari ukuntu ibyo byose bibagezaho bakabishyiramo cyangwa se nabo babona ko bitanashoboka bakaba bataritora tout simplement bagashyira andi mategeko. Reka noneho tuze ku nyito ya jenoside impe n'ijambo abakurikiye iki kiganiro abari muri studio, niba hari n'undi ushaka kwinjira muri studio nawe nta kibazo ndamwinjiza mu hijambo, ariko abari muri studio deja wamaze kubona umusogongero w'impungenge bafite ku nyito ya jenoside yakorewe Abatutsi. Ufite ikintu wabivuzeho ariko nagira ngo wongere ubitubwire. Ese inyito ya jenoside yakorewe Abatutsi ku bwanyu abo muri jambo irakwiye cyangwa ntabwo ariyo? Ewe irakwiye kandi impamvu zituma tubivuga nongere mbisubiremo ntabwo ari uko i Kigali babivuze, ndetse burya ni Kigali babivuze nyuma burya bagifata ubutegetsi ntabwo aribyo bavugaga, nabo ntabwo babyumvaga, ariko iyo ibintu byageze mu mategeko mpuzamahanga ari agena ibyaha bikomeye bya jenoside byibasira crime contre l'humanité n'ibindi byaha nyine twavugaga bya gisirikare bitemewe, abize amategeko barabisoma bagashobora kumenya niba byabaye bihwanye. Njye ntabwo ndi umunyamategeko, hari abantu banyitiranye na mukuru wanjye w'umunyamategeko, ariko nashatse gusobanukirwa kuko ni sujet numvaga ngomba kumva cyane kugira ngo nyine tuzajye kuyivuga muri parlement. Icyo nakuyemo rero muri aya mategeko ni uko hari ibintu bibiri gusa bishobora kwemeza ko icyaha kibasira abantu benshi kigomba kwitwa jenoside. Icya mbere ni uko kiba cyarakorewe abantu bahuje ubwoko, bwenegihugu, idini, n'ikintu icyo ari cyo cyose mbese bavukanye, sibyo? Icyo rero bararebye ibyabaye mu Rwanda basanga ariko byabaye, sibyo? Bishe Abatutsi babaziza ko ari Abatutsi kandi babashakira nyine ko ari Abatutsi. Icya kabiri rero bareba kigize icyaha cya jenoside ni ukureba niba muri uko kubica ababicaga barashakaga kubamaraho cyangwa kugabanya umubare wabo. Urumva ibyo ngibyo bigomba kuba bihari, kubaziza ubwoko bwabo no gushaka kubamaraho cyangwa kubagabanya. Nibyo biri gusa burya bisaba. Ibindi ngo jenoside igomba kuba yarateguwe ntabwo biri mu mategeko. Abantu bakunda kubivuga batise jenoside gute itategurwa, ariko burya ibiri mu mategeko tout simplement. Kandi iyo ufitanye kuvuga jenoside ugomba nyine kureba ibyo amategeko avuga, buri wese afite ukuntu ayumva
ariko iyo urebye amategeko nameze nuko nkuko ameze. Cya kabiri gituma abantu burya batumva impamvu byakwitwa jenoside kuko bigomba kuba byarakozwe na leta cyangwa byarateguwe na leta cyangwa na guverinoma, nabyo ntibirimo ko mu Rwanda ndetse na Arusha yarangije kwerekana ko bitakozwe na guverinoma, byagiye bikorwa ngo n'abantu ku giti cyabo cyangwa bahuriye aha n'aha, ariko ngo guverinoma y'u Rwanda yari iriho nta na hamwe bavuze ko yakoze jenoside, kandi wareba n'amategeko ugasanga bitarimo, sibyo? N'abantu bari mu ishyamba nka FPR burya ntabwo bari leta ariko bari mu ishyamba, ariko kuba bari kusanyije nabo rero iryo tegeko rihana abakora jenoside ryabafata kuko ridasaba ko abantu baba bahuriye muri leta yemewe, sibyo? Icya gatatu rero navuze kare ari nacyo gituma abantu iyo nyitongo jenoside yakorewe abatutsi bagonga, nuko bumva ko kubivuga gutyo ko jenoside yakorewe abatutsi ngo bishatse kuvuga ko ari abahutu bayikoze. Bakivuga jenoside abantu benshi nuko nkuko babivugaga se koko ni abatutsi n'abahutu nibo nyine bari bahari, kandi hari n'abatwa siko abahutu batajya bavuga bati nitwemera ko ari jenoside yakorewe abatutsi tuzaba twemeye ko ari abahutu bayikoze, ariko sibyo. Icyo ni ikinyoma kibi cyane abantu bagomba kurengaho, sibyo? Bakumva ko ntiba jenoside uko ivugwa muri ayo mategeko igomba kuvuga ko yakorewe abatutsi, ntibishatse kuvuga ko yakozwe n'abahutu. Icyo rero turacyemera, tumaze kucyemera, tumaze kucyumva, tuvuga ngo nta kundi rero no gukurikira ayo mategeko, cyane cyane ko bivuga neza, maze iyo nyito tukayikurikiza. Ikindi rero cya nyuma navuze na kare nasubiramo nuko dukomeza nyine gushaka gusobanukirwa n'ukuntu bimeze, twasanze iyo nyito ikwiye kuko bizatuma tuyitandukanya na jenoside yakorewe abahutu. Hari abantu bajya bavuga ngo jenoside nyarwanda, ngo twite jenoside nyarwanda, jenoside rwande, bamwe baravuga ngo jenoside nyine ni ukuvuga ko uzabitandukanya ute se? Bati TPR yagiyeho irabihana, ubwo abishwe b'abahutu ntabwo bazajya mu nkiko. No, mugomba kubitandukanya kuko ni nako byanagenze koko, imwe kwitwa uko igomba kwitwa n'indi ikitwa uko igomba kwitwa. Urarangije? Ndarangije. Aha. Urashobora kugira ikintu nabivugaho? Ngaho reka nguhe ijambo, hari utubazo nari mfite, ariko ijambo ni iryawe. Na Munana nawe nashaka abanza agire. C'est très intéressant. Nuko Gustave déjà yiseguye avuga ko ashaka gutaha, kandi j'aimerais discuter un peu plus de la société. D'abord, ibyo kumva ko les Nations Unies zemeje ko mu Rwanda habaye jenoside, ibyo ntabwo bivuga ko ari forcément génocide, kuko ONU cyangwa n'ibyo bihugu internationalement, mushobora gusita les États-Unis. Déjà les États-Unis na Organisation des Nations Unies étaient impliqués dans ces choses. Birumvikana bari impliqués muri ibyo bintu. Ni abantu qui ont pris parti dès le départ. Ruriya rugamba nibo baruteye, nibo basutumye inkotanyi. Ndabivuga nk'umuntu wabibonye, puisque nabaye mu nkotanyi, navuyemo en 1991 maze kubona ce qui se passait. Ibyo byose nabivugaga déjà dès le départ, ariko mu Rwanda ntawanyumva. Hari ibintu byari byarateganijwe deja. Iyo nibuka uriya Madeleine Albright muri Nations Unies ategereje, yatinye kuvuga ijambo jenoside kuko c'est une dame qui est d'origine tchécoslovaque, w'umujuive waje kuba Albright par le mariage. Donc ni umuntu wari uzi ce que c'est le génocide, le mot génocide. Bose ils étaient d'un commun accord, bari bazi ko ibintu byabaye mu Rwanda ne pouvait pas porter le terme de génocide. Bari babizi. Donc kuvuga rero ko ukuntu Gustave yagiye intelligemment abiteranya, c'est très bien, ariko kuvuga ko kuvuga uti hari abantu bemera batinya ibintu bya jenoside, turabyemera, ariko nabo bitinya kubera ko bavuga ko bumva ko byaturutse
ari abahugu icyo gihe babaye jenoside bakabyemera donc hari abahutu bishe abatutsi etc ibyo bavuze byose mwabyumvaga. Moi je ne suis pas d'accord avec ça kuko déjà le génocide ubwayo iyo bavuga mu Rwanda barugumanta ibya jenoside bavuga ndi bavuga ko ari abahutu bishe abatutsi. Ibyo ngibyo izo zaruguma ntabwo zikuraho ibyo ngibyo c'est un fait. Uriya muzungu arutse gusohora igitabo uriya w'umufaransa déjà arakonfonda abahutu ubwoko bw'abahutu na génocidaire. Donc mu kuvuga ko abahutu bagomba kwitwa les génocidaires ibyo ngibyo kubikuraho ça sera difficile. Ariko tugaruke kuri ibyo tegeko icyemezo cyo kuvuga ko byabaye mu Rwanda ari jenoside ntabwo ari ijambo ry'ivanjiri rigomba kuba appliqué comme ça. Ndabona abantu bose bavugira muri za association bari abamatata n'abandi tout le monde bavuga ko ari jenoside yakorewe abatutsi muri bose. Est-ce que on peut prouver ça? Ntabwo ari ukuvuga ko hapfuye kuba harapfuye abantu habaye des massacres zarabaye ariko en même temps ko ces massacres zabagaho hari za massacres z'abahutu hari massacre yakozwe na FPR uturutse muri Byumba kuko ntabwo byabaye muri 94 byatangiriye muri Byumba no muri za Ruhengeri. Il y a des fausses communes za enquête ntabwo zigeze zikorwa kuri ibyo bibazo. Bari abantu bapfiriye mu ntuza mu Bugesera batagira imbarwa bakajugunywa mu ntuza mu Kagera bakaza imirambo yabo ya bamwe ikaza kuboneka bigeze mu ntuza muri Lac Victoria. Abo ngabo bose bishwe n'inkotanyi puisque icyo gihe nta les FARC ntabwo zari à l'est du pays. Na uriya Noble Marara arabitemanya nawe ibyo témoignage des témoignages bien précis. Ntabwo dushobora guhubuka rero ngo dutangire ngo habaye jenoside yakorewe abatutsi ngo ndemera jenoside yakorewe abatutsi ahubwo kumva ufitiye la fierté. Non, il faut que iyo jenoside iba dispute ikibazo kikaba dispute hagati y'abanyarwanda tukumvikana. Abantu baraza bakempoza ngo jenoside yakorewe abatutsi. Dès le départ ko bavuze ngo hariya ngo itsembatsemba hanyuma ibitsemba bwoko none biba jenoside yakorewe abatutsi barimo bashakisha au fur et à mesure bibaza niba hari abantu bashobora guprotester. Personne n'a protesté et maintenant barempoza ibyo ngibyo barashaka kugera ku kintu kimwe n'icy'abayahudi en 1948. Or abayahudi contrairement aux inkotanyi abayahudi ntabwo bigeze bataka igihugu. Abayahudi ils étaient attachés tout ce qu'ils étaient bashaka kubextermina kubera ce qu'ils étaient. Abayahudi nta rugamba bari bafite ntabwo bateraga igihugu. Hariya hari intambara n'abatutsi bateye igihugu bashaka kugarura ubutegetsi. Ntabwo ushobora kubitikia ibintu byabaye kubera ko abatutsi bateye. Uzi ko kugeza muri 1990 Habyarimana ajya gupfa ntabwo ushobora kunyakiza ko ndi umuntu wari Habyarimana na j'étais toute ma vie je me suis insurgé contre ce régime. Ariko iyo umuntu avuze ukuri abavuze ukuri. Yaravuze niwe wakomeje gukora uko ashoboye kugira abwira abanyarwanda ati nimureke kugwa mu mutego w'umwanzi. Ababwira ati mureke ibyo bintu mureke kurakara kuko yarebaga un peu plus loin kubyo bashakaga ni gushyiraho u Rwanda ikintu kibara cyitwa jenoside. Ibyo kandi ni ibintu byabaye mbere yarabaye bashatse kwempoza jenoside. Abantu abatutsi twavuganaga Professeur Kimenyi twajyanye mu ndege mvuye Frankfurt tujyana avuye muri Etats-Unis muri Frankfurt turajyana comparazaronite twari dufite imyanya iri kumwe yegeranye mu ndege etari juste quand tugeze Kampala twaraganiriye icyo gihe muri ibyo joro byose aho twasinzira. Nambwe nti biriya bintu ubwo c'est en novembre umva ko intambara imaze kurangiza ukwezi. Nambwe nti ariko biriya bintu biri kuba urugamba rwari rwaratangiye. Ibi biriya bintu biri kuba bishobora kuzatera akaduba mu Rwanda ukabona ahubwo l'objectif yo kugira ngo abaturarwanda bumvikane babane nk'abavandimwe bipfuye ahubwo abatutsi n'abahutu bazarwana. Yanshubije ngiki? Yanshubije ati
nubwo abatutsi bapfa mu Rwanda ce terme ntabwo mbivuga kuko yapfuye nabivuze ntakiriho ce terme bavuga ati nubwo bapfa bagashira ubwo aravuga iki abatutsi ati ariko abasigaye bakabaho neza c'était l'objectif ibyo ngibyo byaje kuvugwa n'abandi nabo na Kagame nawe yarabivuze donc kuvuga ko icyo cyaha kidashobora kuvaho kwitwa jenoside kidashobora kuvaho iyo ni intimidation ni cya kindi kimeze nk'akaringa bavugaga ngo umwami apfuye ngo nta masaka yakwera inka ntizakamwa ntizagira zite c'est la même chose c'est la même parallèle nuko ndagenda mbivunagura kuko nta gihe dufite ubundi nibyo twagomba kuzagira deba kuri icyo kibazo cya jenoside koko mukareba ibibazo by'u Rwanda aho bihuriye bigenda biyirira isano n'ibyagiye nyuma ibyagiye byaragiye karinga ikabigaruka ari degize mu kintu cyitwa jenoside yakorewe abatutsi encore une fois je vais dire une chose abarimo kuvuga ngo ubwumvikane ubwiyunge mu Rwanda ntibuzigera bushoboka aussi longtemps que icyo kintu kikiriho tuvuganye tubwizanye ukuri le FPR tuzi ko ubungubu igendera ku kinyoma ibyo ntabwo ari ibihimbano Kagame agenda ku kinyoma ubutegetsi bwa FPR bugenda ku kinyoma ku kimwemera se no ko jenoside yakorewe abatutsi itaba ari ikinyoma kuki ibindi byose byaba ibinyoma ariko iriya jenoside yakorewe abatutsi none ikaba ari ukuri kuvuga ko abatutsi bapfuye ntawe ushobora guhakana ko abatutsi bapfuye barapfuye koko kandi bazira ko ari abatutsi ariko icyo tutagomba kwibagirwa nuko n'abahutu bapfuye kandi bazira ko ari abahutu iyo teori ya double jenoside ni insensé ntabwo ushobora kuvuga ngo habaye jenoside y'abahutu habaye jenoside y'abatutsi uburyo iyi jenoside il n'y a pas de génocide les juristes barabizi baranabivuga uzakurikire ibisesenguro by'uriya professeur Kambanda uri muri leta ntabwo la théorie de double génocide sinshobora kuyemera la théorie ya jenoside y'abanyarwanda sinshobora kuyemera donc twumvikane kuri icyo kibazo kuko ipfundo naho riri ubwiyunge bw'abanyarwanda gushakisha ngo bamwe tuzabibuke mu cyumweru cya mbere abandi mu cyumweru cya kabiri abandi ni ngutripota ça ne sert à rien ça ne conduit à rien kuko ntabwo uzabushoboye no kwibuka abanyarwanda bose none se uretse ko wenda ninjiye bigitangira byageze kure abaturage bo muri za byumba mu Ruhengeri ko hari village zabaye complètement décimées kandi ari abahutu bitwa n'inkotanyi enquête zitigeze zikorwa aho ngabo muzabakira bazibukwa bate c'est vrai que vous faites tout ce que vous pouvez murakora ko mushoboye kugira ngo mugere ku kintu kugira ngo ndabashimira rwose iyo initiative mwakoze ko na resultat iragaragara ku bice cyose bitarageraho ni mwebwe tubikesha ariko ce n'est pas encore la fin ni mubanze mwige ku kibazo cyitwa jenoside yakorewe abatutsi parce que c'est faux nicyo gituma nakikira ko kuko ngubu namenye ko uyu munsi waba ikiganiro ejo kandi tunasifa ntabwo meze neza ndarwaye ntabwo nateguye dosiye neza idutuma zose mfite ngo zishyire ahagaragara ariko tuba kuzashyira ahagaragara abishobotse tukazongera kugira rero tuvuga kuri iyo suje précisément donc twumvikane kuri icyo ngicyo mugomba kumenya d'abord gupfa kwemera jenoside vraiment c'est une aberration tugomba gushaka ukuntu twakarishya twakwita ibintu byabaye mu Rwanda ntabwo ari gupfa kwakira ibintu ngo nation zabigize ariko harimo retraite abantu qui participent à ces choses là Clinton était là Rafael Kagame Madeleine Albright yari représentative des États-Unis uriya Kofi Annan yari abirimo abo ngabo se bemeze ko ari jenoside hari cyo parce que l'objectif escompté bo bari bayifite c'était le Congo ibyo ni ibintu politique tugomba kwiga icyo kibazo tukakiga neza tukakinonoza mana gupfa kujya ku radio mugatangira kuvuga ngo ngo ndemera jenoside yakorewe abatutsi uko ukumva dishije
ntabwo ari ishima ndashima byintwaye. Iyo ni ntuza ni point de vue yawe kandi merci rwose kuba uyitugejejeho. Munana hari bon icyo cyari igice cya 8 k'ibyavugiwe mu rubuga rwa Twese rwo kuwa gatandatu tariki ya 12 z'ukwa gatanu 2018 rwatumiwemo abahagarariye umuryango Jambo kugira ngo basobanure neza bimwe mu bikorwa byabo n'imyumvire yabo kubirebana no kwibuka bose no kubirebana n'ubwicanyi ndengakamere bwabaye mu karere k'ibiyaga bigari, harimo ubw'inkotanyi n'abazishyigikiye bitubu ngo jenoside yakorewe abatutsi. Biracyaza. Iyi ni radio Ijwi rya Rubanda.